rero tugera mu biro tuze aduhereza n'umwana wese aracyari mutabira nawe yabinyuzemo yarisema ngiye kumva nifite ubwoba. Yes, Ngira. Mwari mwitabye? twari twitabye. Ese navuga namwe muhagaze. Ase wamiyaga. Simubizi se amakosa mwakoze. Turayazi. Ejo ni mugenzi wanyu sibwo yatashye. Uramwibuka? Kimugora ababyeyi banyu ariko. Aho turasaba Kimugora abagore. Turasaba imbabazi ntabwo muzongera kuba. Cyangwa n'abakamenyero mwaje kwirwa murerana. Ariko nandi birenze ntabwo byari birenze byari birimo birabatu. Sabwo nawe uri kumvugisha gutyo nta soni. Ariko tubabarira byose mbabarira nta kibazo. Oya mufite agasuzuguro gatari keza cyane. Ari materi nta kibazo wenda. Harimo agasuzuguro ibintu byo gusuzugura abarimu sibyo namwe mukagenda mugafunga inguni mwaje kurana nk'amahene hano ukimugora ababyeyi banyu turimo turakora akantu za devoir aho kumva uri kuvugana agasuzuguro uzi uri kubwira uwari gusa nyine okay nta kibazo amanota nari yabakase sibyo basikura nk'amanota abiri yonyine weho 30 abakobwa no basigaye babashoka ndabizi cyane sibyo Hari mate rwose tubabarira ntabwo bizongera. tubariye wenda utaha wenda uzaduha nete ariko nizere ko atari akamenyero sibyo oya ntabwo ari akamenyero sawa akira uva usinye hano aho kuri amanota make yo hanze ya haguruka nawe usinye nta gihe mfite cyo gutanga ako nongera kubafata muri ndi kosa ni weekend Ramugere mu shuri yangu Shebura ntari hafi gushira mu kucyo utambwira ngo akwa cyane moda. Mama make. Azanyibutse nyuma y'iki cyumwe ngo andi mafaranga y'Imana. Uko buriya akazi nkora batugina n'amazi yo kunywa ibintu byose. Umuceri se wo ntugihari. Harimo muke. Muke nabwo uzazumbwira kandi umenye ko nta kibazo rwose uzazumbwira ntacyo uzamburana. Amavuta y'ubuto arahari. Amavuta nayahari yarashize. Ntayahari? Se litiro eshanu zaba zishize aka kanya ariko namenye urya ifiriti ya buri munsi niyo mpamvu utangiye kuba inzobe sha ni ifiriti kurimo ngaho igira hino da nyegera numve n'impumuro yawe singuheruka aze kurimo gutinya sheri ariko sheri reka nkubwire wigira ikibazo amafaranga y'ubuto ndakweza kuri mobile money sibyo kuko urabona mfite akazi kenshi muri iyi minsi ngiye kujya muri misiyo hanze bitese mwebwe ko muri hano se turi bashyashya ni mwebwe abanyeshuri bashyashya bambwe muri boze yego okay muzebe navuganye na papa wiwe ubwonko bw'ibindi urabukurikira nta kibazo reka fine sawa ni mwewe muje muri babiri okay muribwira abanyeshuri babamenye amazina naho muturutse naho mwigaga so everything nyine mukibabwira nta kibazo nitwa Mutoni Belize uyu ni bro wanjye yitwa Brezi twigaga i Nyagatare ko atavuga wemeze bitera mwarimu ndavuga
ndamutse barampamagaye ahubwo bande alo ndaje ngo indege yahaguruka saa sita zuzuye reka nze mfate tagisi vatiri ubwo saa sita zuzuye ndangeze aho ngo ku kibuga cy'indege ndimo kwitegura kuzinga imyenda kujya gute nta kibazo rwose saa sita zuzuye ndaba ndaho ngaho ku kibuga cy'indege sawa umuyobozi arampamagaye ariko haracyariho ndacyafite isaha yose tagisi vatiri ndayifata hano hirya ku muhanda ahubwo gira vuba vuba undebere cya gikapu umperekeze ungeze ku marembo ubundi ugaruke usanga urugo naho kumbwira ngo ibiki n'ibiki ngo urankumbuye ngo akubwa icyo gihe ibaze ndamutse ngarutse nkasangamo undi mugabo byose waba waragereye urabizi ibyo nagukorera wakora iki nukunde swana kwita uwo mugabo kuko uwo mugabo nta kosa afite ikosa n'injye sawa reka njye mu kazi k'abandi njye ntabwo nareka akazi k'abandi ngo ndeke kujya mu butumwa hanze ngo wowe ngo urankumbuye imyaka tumaranye ntihagije icya mbere ni akazi niyo mpamvu tutabyara hora ugenda tutabyara hari n'igihe aba njyewe ubyara wowe utabyara makobwa njyewe ndabyara di ibyo byose nimva mu butumwa tumekasi kungana reka nigendere icya gikapu wagiteguye sheri ko ndeba njye mu kazi k'abandi muniga walayi kuri idage ni sawa bimeze bite se sha walayi Kumba no kureba cyane huzagurika bitujya. Oya nanjye nari nje hano kwiga nari nje kureba kanimateri ka hano ukumva ntabwo nuko nari mbonye ucomotse muri classe nkavuga ati reka muvugishe ko ukarutse se bimeze bite kureba kanimateri ka hano walayi ariko iki kigo ni na neza kirakure kugatakanu kagasake kuno walayi sha no ndabemeza sha nagahinda wa mugabo nanjye maniga sureba se kuntu ndari nazano ejo bundi naje gusaba akagumura na directeur wa hano arambira ngo uzaze uvugane na kanimateri kano ariko kanimateri bambe ngo nakadage ngo kameze nk'agapeti mane garamfre none se kanimateri wa hano ari mungezeho mane nshaka kuvugana nawe kugira ngo tena ni ikaga gushuri no kuzajya ninagana niniga nawe none ibintu bizajya bari boko walaya wambaye n'agakote neza wadage kumubise none se bimeze bite biracamo se kado Sheri ntabwo uza ngo ndagiye none isaha zirageze bimaze kuba saa tanu ndabura isaha imwe kandi ndabanza mfate ariko tagisi vatiri hano ku muhanda yahita ingeza i Kanombe ahubwo waje ukangeza hano ku muhanda aho tagisi vatiri iparitse shase nakongera hege ntugeze no twaze nyine numva mugore mwiza n'icyo ngukundira ngwino n'ibiki birimo ni imyenda y'akazi irimo inkweto nta bindi nta kindi kintu kirimo urabona hariya tuba dushaka guhindura iki nkange w'umuyobozi rero amhindura buri kanya imyenda gusa iremereye gutya ni imyenda gusa nta kindi kirimo sheri agafuka urakikoreye nuko agafuka k'iki ahera ko utasawe ngusahura iki niyo se ko biremereye ni imyenda gusa nta mabuye n'ibiki gusahura se usibye umuceri ufite n'amavuta yashize ahubwo reba nta nubwo wari unyibukije ngo mwese ibiki biremereye nyine ariko ubwo agira telefone yawe nomero zawe ko ndazize mutwe kamwereze 15,000 by'amavuta kabiri kandi nta nubwo wari unyanyibukije ntago ariko ko kagura ngaho 30 ugiye kugura cya kijerekani cyose kinini akabido kari 5 kwanzi ko twebwe muri mwebwe no mu maduka ni mu maduka nta kibazo kanya kohereza amafaranga yakugeza urabona message 30 reka ngende ubwo nta kerero kiraremereye rega kiremereye se nta umukwanga akafuka k'umuceri twebwe ibintu byo kurya bira use nasabura urugo
aho kugira ngo nawe terura we ni imyenda Ikurubana, ziriya nkweto twambara za butini ziraremera. imiguru 3 n'iremera imiguru 3 nyine atugenda atanga atugenda kirayemerenge cyane ninjye bifitiye inyungu nakerewe. hagati aho ufite mushiki wawe mwiza aho nyumvira muri uyu nguyu mushiki wanjye patro nzabikura mu rutugu ariko akariho karavuga ejo muzaza n'iniforume. by the way sister waje kwicara kata wa ni bwabonega mwigira badani n'ubundi mfata n'imiga yabira aho ngaho. None se uje hano iki? N'ubundi nje njano ndi umunyeshuri bwamfura ko se nawe. Abo ntacyo wengeza kuri animateri ibindi turaza kubiganira hanze ndi no gutamo ibintu by'ubwuma mama. Kubona umeze nk'umuntu ako se kutunze telefone giye. Wengeza kuri animateri tuvugane nabi ibindi turabivugana mu kanya nyuma. Kubona namaga ameze neza ararugura ari akabari. Ase peti nk'umungu burasaza. Kumbona nta kinyamfura ufite ariko. Ese ariko nawe. None ni wedo cyangwa ushinzwe ibintu. Suri kubona muri kuvugana wamuzi. Ni wedo wese cyangwa ushinzwe icyakura we twahita tunabana amaniga ukazajya yemera sasa materi wari uri kubaririza n'ingendo. Cyamayi ntamva infinity. Tugende mani n'iki cyakoza pro ngiye kugutsamo Shaye wanagende. abari bari kubajya utaza ari kuri ntagira umfana n'ububiri wangegeraho. Yabasuhuje nitwe Ismail Mwanafunzi. Muri iki kinyejana cya 21 aho imbuga nkoranyambaga ziyoboye imibanire y'abantu, nibwo icyifuzo cyo kugira abantu cyangwa se cyo kugira aho barizwa cyangwa cyo kugira abo wita bawe n'abakwita wabo kigaragara kurusha igihe cyo cyose cyabanje. Uyu munsi hari ubuzima abantu bakuriyemo, bamwe baciye mu mashuri, abandi baca mu bigo by'abikorera, abandi baca mu muhanda, abandi baca mu bundi buzima butandukanye. Gusa ibi byose hari ibyo dusanga muri Kigali High School Movie irimo gusohoka muri uku kwezi. Wakwibaza ubuzima abanyeshuri bakuriyemo, abarimu, ababyeyi, abandi bose bisanga muri iyi filime biratwigisha iki? Kurikira iyi filime ntucikwe, ndakeka kuzakuramo umusaruro. Nitwe Ismail Mwanafunzi ndabashimiye.